oya ntabwo bishoboka. Zahise yikuraho. Nta muntu n'umwe uzi uno mugambi keretse njye nawe, urumva? Nta kuntu wambwira rero ngo telefone yanze gucamo kandi ko twasezeranye amasaha yuko agomba kuba ari hano. Oya ongera ugerageze twumve. ongera nyahamagare numve. Ntabwo byumvikana rwose. Yari yabikwimira kugira ngo aribuze, kandi twahanye gahunda nkamubwira nti ndaba ndi mu rugo uyu munsi, ndirirwa mu rugo wowe uhagere. none se yari ihagurutse. Yari ihagurutse. Umwanza gucukurira koba Imana igucira kanzu. Kamarade yaje kuza, arangije kuza se ibyakurikiyeho nibyo bintu byose ngiye kukubwira. Zana ka gatebe kawe umushu maze nzikubarire. Mu gihe uri kukazana rero umushu, reba aho hasi hari buto ya subscribe ubanze uyikandeho, ndetse n'imbara yikanzeho wowe kora no kuri like, ujye no muri comment udushimire, ndetse ushimire abateguye ino filime Inzira y'Umusaraba, wandike mu dutima ku muntu ukunda we umushu, sibyo? Noneho sasa reka nze nitereke mbibabwire byose. Mana we, ubundi ntago wagakwiye gufata amasegonda 2 uri gukora sabu, ni ugukoraho ukikomereza ukiyumvira ikiganiro cyawe, kuko nta n'ikiguzi muntu w'Imana. kandi nawe nimba uri mushyashya ifatanye n'abandi bazikoze, dukomeze twagura umuryango mugari. ino cano ni iyanyu, niyo ibegezaho ibiganiro bijyanye na filime Inzira y'Umusaraba, niyo yonyine, nta yindi cano uzigera ubisanga usibye iyi ngiyi, ndetse na ya cano yacu nkuru inyuraho filime Inzira y'Umusaraba. mu minsi iri imbere ino cano uko muzajya mukora sabu tukuzuza 10,000, kuko 10,000 nibyo byemerewe gukora live. tugiye kujya dukora live bari gukina, maze byose mubyire. rero nimukore share, murangiza gukora share, munakore like na comment n'amasubscribe, twuzuze 10,000 bajye baza bayiri bageza kuri live tubaganirize live, sibyo abashu? rero ntabatindiye, reka nze dutangire ku bya Kamarade se mana ko yaje kuza byarangiye gute mana? nari nibagiwe abasheri. rero ndasuhuza abantu bose mudukurikirana aho muherereye hose, waba wumva ikinyarwanda kuko aricyo dukoresha, aho uri hose turagusuhuje kandi twemeye kukwakira mu muryango mugari w'iyi cano yacu ya Big Family. iyo utakoze sabu uba uri guhomba, ndetse kanda no kuri like. rero bantu b'Imana, tubanze dushimire Imana kuko ari ibashije kubitugeshejeho kano kanya, bino bintu byose, ndetse no kuba waramutse ni Imana yabiryenye. hari abantu benshi batabonye uko babyuka, hari abantu benshi baryamye bagasinzira basinziriye. mu gihe wowe wasinziriye ugakanguka ukabona umeze neza ukajya mu kazi, ushima Imana kuko ari umugenga wa byose. rero Kamarade yaje kuza, akihagera we nk'umuntu waruje, kubera ko bari muri salo bafite ibintu byinshi. ubwo madamu w'uwo mugabo Kamarade sore ntago ari Emile, Kamarade arabikema, ahita yumva nyine bari gucyongorana nk'umuntu biketse, aravuga ati se ahantu hari Rugema, aho hantu we wahinjira? ubwo rero birangira Kamarade atahinjiye abimenye byose. ubu ngubu agiye gukurikirana twakwita yuko ari ugushakisha mugenzi we Emile, kandi azamubona. ubwo yabiketse yahise amenya ko ari ubugambanyi, ari nuko baba barafashe mugenzi we Emile. Kamarade rero Imana yamutabaye gutyo, ndetse nimba nawe wemera ko Imana ari igena byose, mvugira ngo amena. jya muri comment wandikemo ijambo amena cyangwa ushyiremo udutima. noneho Mana we, dushima Imana kubera yuko nawe batamufashe, kuko iyo bakimufata twari kubabara agahinda. Mana we, ndabikundira rero abashu. aya makuru niyo nari mbanje kubazanira kugira ngo hatagira abantu bababeshya, kuko njyewe mba ndi ku mbuga nkoranyambaga nabibona abantu bari kubabeshya. murabizi neza ko njyewe mbifitiye uburenganzira bwo kuza gutangaza inkuru nk'iyi ngiyi, kuko mba nabisabiye kandi mba mpari bari gukina. rero nabonye abantu bababeshya ibintu byakurikiyeho, kandi narakubwiye
mu gihe utakoze subscribe ukaba uri gusacinga inzira umusaraba bigatinda kuza, kandi tuba tubibabwira iyo iri butinde kuza turabibabwira, ugatangira umara megabayiti zawe ngo uri kuyishakisha ngo yatinze gusohoka. Iyo utakoze sub uri guhomba. Wowe ukora subscribe, warangiza kuyikora iyo subscribe ugafungura notification icyo bita inzogera yayo, noneho sasa ikajya ikuzaho utiriwe umara megabayiti zawe z'ubusa, kuko ibaze ku munsi uguze megabayiti z'igihumbi kandi wagakwiye gukora megabayiti urugero za 300 ukayirebaho gusa ukanumva kino kiganiro cyahangaha byonyine bikaba birabaye, warangiza ukamererwa neza. Umushu rero reka mbabwira ati musikara amahoro, Imana ibarinde. Njyewe ni wa muhungu wanyu Ibrahim ubakunda cyane, umunsi ku munsi niyemeje kuzajya mbabwira buri kimwe ndetse nkabiva imuzi n'imuzingo, kuko muri abantu b'agaciro, muri abantu bo kubahwa. Mudahari nanjye ntago naba mari. Mpora mbabwira ati se mwagiye munyandikira tukaganira cyangwa tukagira ibindi bintu tuvugana, se we munampamagaye mwabiki abasho sibyo? Reka mbabwire ya nimero yacu ni 07 88 97 52 07 88 97 52 37. Iyo ni WhatsApp yacu abashu, cyangwa ukaduhamagara kuri 07 90 44 063 5 07 44 063 Murakoze cyane, Imana barinde. Dusubire mu biganiro byacu mu kanya, nizere ko umererwa neza ndetse nawe Imana ikurinde. Dusubire mu kanya.